Muraho. Itel idufitiye inkuru nziza y'uko wazanye telefone nziza nshyashya A70, telefone ifite screen ingana na pouces 6.6, ndetse kamera yayo ikaba ifite megapixel 13. Iyi telefone ni telefone nziza cyane kuko ifite ububiko bungana gigabyte 128, bivuze ngo ishobora gufata amafoto agera ku 40,000 byose. Hanyuma ino telefone ikaba igura amafaranga makeya cyane, amafaranga 95,000 by'amanyarwanda, ndetse utabasha kwishyura yose icyarimwe ushobora kwishyura mu byiciro, wishyura amafaranga 12,700 ku kwezi. Hanyuma ino telefone ni telefone nziza, reka tuyifungure turebe ibirimo mo imbere. Harimo telefone nziza cyane imeze gutya, hakaba hari na pochette yayo, ndetse ndakwibutsa ko ino telefone baguhereza screen protector yayo, ndetse harimo chargeur n'ama écouteur. Hanyuma rero mureke dusoze umwaka ndetse dutangire undi dufite telefone nziza zigezweho za Itel ku mafaranga makeya cyane. Murakoze cyane.